nyuma y'ubwo bwami bw'imyaka igihumbi no kubohorwa kwa Satani igihe gito hazabaho urubanza rwa nyuma rwa kiremwa muntu, niho abantu bose bazacirwa imanza. Nyuma yaho gatoya hazabaho umubabaro ukomeye, habeho n'urupfu rukomeye ku bana b'abantu. Hari abera b'Imana bazarenganwa bemere kwakira ku karengane, bange gushyirwaho ikimenyetso cya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Biri abantu bari kwivugisha ngo buriya ngo ibimenyetso bya Antikristo, ngo ibimenyetso ngo abantu bagiye kubishyirwaho ku gahato, ngo bigiye kuza ku myenda bambara, ngo bigiye kuza ku mifuka y'imiceri, ngo bigiye kuza mu miti bivuza. Ibyo ngibyo ni ubwoba nyine abantu bagomba kugira, bakagira n'amakenga y'ubukristo bwabo. Ariko bene data ndagira ngo tugire ihumure. Amahanga y'abami, abandi bantu, ntabwo Yesu azabuza ko abami bato abaperezida, amaguverinoma azaba gihari. None n'abaturage bayobowe n'abo bami basanzwe b'abategetsi bandi bazaba bahari, nubwo abantu azaba ari imbarwa, kubera ko intambara za Antikristo n'intambara z'ibyago by'imperuka n'iraswa rya za ruminikiriyeri zizabohorwa icyo gihe, bizaba byatumye hasigara abantu imbarwa mu isi, n'inzara n'ibyorezo bizagendana n'icyo gihe gikurikira kuzamuka kw'itorero. Bizaba byateye icyuho gikomeye cy'abantu benshi cyane, ariko bake bazasigara bazororoka vuba, kubera yuko nta kizaba kibakenyura, nta ndwara z'ibyorezo zizaba zigihari, nta n'intambara, nta gutinyana kw'abantu. Amahoro ya Kristo azaba yaganje abari mu isi bose. Reka twongere tubasuhuze, tubahereze ikaze kw'iyobokamana TV. Ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Murabona ko n'ubundi twicaranye n'umukozi w'Imana, ntabwo ari mushyashya kuyobokamana TV, ndetse by'umwihariko iyi nyigisho turimo dukurikirana muzi yuko episode zayo uko ari ebyiri mwazibonye, akaba ari episode ya gatatu nyine n'inyigisho ijyanye n'ubwami bwa Kristo hano mu isi. Reka twongere rero tumuhereze ikaze. Mwiriwe neza kandi muraho? Mukomere cyane. Yesu aduhana umugisha. Amakuru ni meza, turashima Yesu ugiye kugaruka. Yes, abantu banyuzwe cyane n'inyigisho mwatanze mu bice bibiri bya mbere. Ndibwira yuko n'iki gihe kimugiye kudusozereza iyi nyigisho neza, kuko mwari mwavuze yuko ari cyo gice cya gatatu kizaba ari icyanyuma y'inyigisho ijyanye n'ubwami bw'imyaka igihumbi bw'ingoma ya Yesu Kristo. Yego rwose murakoze, nk'uko nari nabibasobanuriye. Tumaze kwiga ibice bibiri bibanza tuvuga iby'ubu bwami, uburyo Imana yateguye ubwami bwayo mu bantu uhereye kera kose ikibarema, n'uburyo bwagiye bushaka kwigaragaza ariko bugahera mu mashusho. Noneho rero tumaze kubona uburyo Yesu nyir'ukubuhagararira nk'umwami nyabami, noneho azabutangaza hano ku isi ku mugaragaro, muri za ntego nyine zigomba kumuzana ari umuntu. Ndatinze rero, reka mbarekere umwanya nyine kugira ngo mutwinjize nyine muri iri somo rya gatatu ry'igice cya gatatu cy'inyigisho. Imana ibane namwe cyane. Murakoze cyane. Hari abajya batekereza ngo ahari Yesu Kristo azaba ari nk'amarayika, azabategeka ari umwuka gusa, ariko Yesu azaba yambaye umubiri. Azaba ari umuntu kuko azabonwa n'abantu ku mugaragaro, bakamukoraho, bakamwisangamo, kandi azaba agira ngo ayobora abantu bamwibonamo nyine nk'umuntu. Nubwo azaba ari umuntu w'umwuka, ndetse n'abakristo azaba ari kumwe nabo yacunguye, nabo bazaba ari abantu b'umwuka, badakangwa n'ibitero by'abandi bantu ibyo ari byo byose, nta ndwara, nta nzara, nta ndambara, nta bibazo, ariko bazaba ari abantu bafatika, bagaragara yuko ubwami bufite bene bwo, kandi bari kubukoramo babukwiriye. Ubu rero igice cyacu kisomaho kigeze ni ibizakorwa. Ese abaturage bo mu isi, ibyiciro by'abantu bari mu isi bizaba byifashe gute muri ubwo bwami? Iki tugiye kwiga cyo gusoza iri somo nanone ni icyuzuza imiterere y'ibiri mu isi n'inyamaswa n'abantu, kuko twabivuze, no kurama kw'abantu n'ibidukikije uko bizanezererwa
kuba muri ubwo bwami. Ariko noneho abantu by'umwihariko ibyiciro byabo bizaba bikora gute muri ubwo bwami. Nubwo rero buzaba ari ubwami bw'amahoro, ariko twibuke ko buzaba bukiri mu isi. Niyo mpamvu bugomba kubaho bufite imiyoborere, bufite gahunda, organisation, ordre igomba kuzaranga ubwo bwami, gahunda y'imiyoborere n'ibikorwa by'abantu batandukanye. Turebe rero imirimo ya buri cyiciri cy'abazaba bagize ubwo bwami duhereye kuri Yesu Kristo nk'umwami nyabami. Yesu ubwe azaba ari umwami nyabami w'icyo gihe cyiza cy'ubwami bwe bw'imyaka 1000. Ibyanditswe byera bitwereka ko azagaragara amahanga yose akamubona, kandi Bibiliya ikatubwira ko azabaragiza inkoni y'icyuma. Ni ukuvuga yuko azaba ari umwami uzashyiraho ubwami n'imiyoborere ku buryo wakeka ko ari ubwami bw'igitugu, nk'uko tubibona muri Zaburi ya 2 igice cya 8 kugeza 12, Zekariya ibice 12 umurongo wa 17 kugeza 20, Ibyahishuwe 19 umurongo wa 11 kugeza 15. Kubera ko ikiremwa muntu gihora kiyoba kikibwira ibitari byo, nicyo gituma hatabaho ubutabera busesuye. Icyo gihe rero ubwami bwa Kristo gituma bugomba kuba nk'ubwami bw'igitugu, ariho Bibiliya hari ivuga ngo azabaragiza inkoni y'icyuma, ni ukugira ngo atange ubutabera bwa bose kandi akore n'isaranganyamutungo kugira ngo ashakire abantu bose amahoro. Kuko ikitwa demokarasi abantu bagikoresheje nabi hano ku isi, bayibeshya abantu, ariko mu kanya ugasanga n'ubundi ibibazo by'abakene, ibibazo by'abashonji, ibibazo by'abarwayi, ibibazo n'ibibazo n'ubundi ntibikemuke. Nicyo gituma rero hari ibintu mu ijuru bazi yuko abantu babihejweho kandi byari ibyabo. Yesu rero agomba kuza kugira ngo yereke amahanga yuko ari we wenyine uboneye abantu ibintu byiza bari bategereje imyaka n'imyaka. Mu bazaba rero bagize ubwo bwami birabanzirizwa na Kristo nyirabwo, kandi akazanira abantu ubutegetsi kuri bamwe babona nk'ubw'igitugu, ariko mu by'ukuri ntikizaba ari igitugu gikeneye kugira uwo gikinagaza ngo gitoneshe bamwe, gikundwakaze bamwe, kibashe kugora abandi, ahubwo kizaba navuga ngo ari igitugu gitagatifu kigamije kuzana ineza kuri bose, gikeneye kuzana amahoro kuri bose, kigakora isaranganyamutungo kuri bose, kigakora umutekano kuri bose n'ubutabera busesuye kuri bose. Azategeka isi yose rero kumuyoboka, ntawe ukennye muri ubwo bwami. Azategeka isi yose kumuyoboka, ntawe ushonje muri ubwo bwami. Azategeka isi yose kumuyoboka, bazahatwa bikomeye kuyoboka ubwo bwami bw'i Yerusalemu byanze bikunze, n'amategeko yabwo niyo azabayobora isi nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira, kandi azabigeraho kubw'imbaraga z'ubumana ziri muri we. Ntabwo ibyo ngibyo bizamurushya kubigeraho, kuko ntabazamurwanya ngo abure kugera kuri iyo ntego yihaye, kandi ijuru ryafashe uhereye kera kose. Bene data abakristo mu myumva, ntidukwiriye kwanga ubwami buteye butyo muri icyo gihe, kuko umudendezo n'ibyitwa demokarasi twahawe twabikoresheje nabi, kugeza ubwo bisigara ari ibinyoma biri no mu mpapuro n'amagambo gusa. Bituzanira kuvurungana n'urupfu. Ubutware bw'agahato bwa Yesu Kristo rero kuri buri wese azabona ari bwo bwari bukwiriye kugira ngo bube uburyo bwo gutanga amahoro ku bantu bose, nta n'umwe urenganiye mu bwami. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Itorero, tuvuye kuri Yesu umutwe w'itorero. Ese itorero muri ubwo bwami
ryo riboneka gute, ryifashe gute? Twibutse ko itorero ari umugeni wa Kristo, rizaba ryamanukanye nawe riturutse mu ijuru, kuko mbere yo kugira ngo atangize ibi turi kuvuga azaba yarabanje kurizamura no kuritaka ya makamba nk'uko twabivuze cyangwa twabivuze mu isomo ry'ubushize. Rizaba ritatse amakamba kandi rifite imibiri mishya y'umuzuko, bivuga ngo ntawarigabaho ibitero ibyo ari byo byose byo kurirwanya, kuko imibiri tuzaba twambaye ntabwo itinya bombe atomike cyangwa izindi arme nucléaire. Ni imibiri ikumira ibintu byose, ni imibiri itegerwa n'icyo ari cyo cyose kugira ngo ihungabanye amahoro ya bene yo. Imana rero yarabiduteguriye, itorero rizaba ryimanye na Yesu nk'umwamikazi. None se niba ari imibiri idakumirwa n'ibikuta by'amazu, ntitangirwe n'ibisenge by'amazu mu gihe cyo kuzamuka kw'itorero, ntitangirwe na rukuruzi y'isi pesanteri cyangwa uriya mwuka wa rukuruzi wo mu kirere, kugeza ubwo rigera muri timusiferi rikabana na Yesu hirya y'ibicu. Mutekereza ko ari iki kindi cyahangara mwene iyo mibiri? Itorero rero rizimana na Kristo iyo myaka 1000, kandi na nyuma yayo rizabana nawe mu buzima bw'iteka ryose, kuko bigaragara mu byahishuriwe Yohana ibice 20 umurongo wa 4 n'uwa 6. Ikindi cya gatatu ni abera bazicwa mu gihe cy'umubabaro ukomeye. Bibiliya itubwira yuko muri cya gihe cyo kuzamurwa kw'itorero, nyuma yaho gatoya hazabaho umubabaro ukomeye, habeho n'urupfu rukomeye ku bana b'abantu. Hari abera b'Imana bazarenganwa bemere kwakira ku karengane, bange gushyirwaho ikimenyetso cya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Biriya abantu bari kwivugisha ngo buriya ngo ibimenyetso bya Antikristo, ngo ibimenyetso ngo abantu bagiye kubishyirwaho ku gahato, ngo bigiye kuza ku myenda bambara, ngo bigiye kuza ku mifuka y'imiceri, ngo bigiye kuza mu miti bivuza. Ibyo ngibyo ni ubwoba nyine abantu bagomba kugira, bakagira n'amakenga y'ubukristo bwabo. Ariko bene data ndagira ngo tugire ihumure, nituziga igihe cya Antikristo ntituzabura nabyo kubinyuramo, kugira ngo turebe ni ryari abantu bazashyirwa ikimenyetso cy'inyamaswa mu ruhanga cyangwa mu kiganza cy'iburyo, kugira ngo batemererwa kugura cyangwa kugurisha badafite icyo kimenyetso. Ibyo ngibyo tuzabireba, ariko cyane biragenda byerekera nyuma, mu gihe kiri nyuma yo kuzamuka kw'itorero rya Yesu Kristo, kuko ikibuza amayoberane y'ubugome bwa Antikristo harimo n'ibyo ngibyo, ni itorero ry'Imana rikiri muri iyi si. Ntabwo rero Kristo yaducunguriye kudusukaho umujinya w'umwana w'intama, kuko kizaba cyitwa igihe cy'umujinya w'Imana ku bana b'abantu. Twacunguriwe kugira ngo dushobore kubana n'Imana yacu, kandi Imana izatunyakura idukize umujinya uzatera. Noneho rero hari abera bazicwa icyo gihe. Abo nabo Bibiliya itubwira yuko bazaba muri ubwo bwami bwa Yesu, mbere yuko Kristo Yesu atangiza ubwo bwami. Twasomye muri Bibiliya ngo mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwabo, kuko banze kuramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, nabo barazuka bimana na Kristo iyo myaka 1000. Abo rero bazahitira i Yerusalemu aho ubwami buri, kuko si umugeni, ntibatunganijwe n'amaraso ya Kristo nk'uko ari kudutunganya. Baramusuzuguye, barayakerenjeje, ariko ubu hari amagara bazagira bwo kwemera gutanga amaraso yabo, bagacungurwa n'umubabaro ukomeye. Ibyo bizabahesha nabo kutaba mu mubabaro w'iteka ryose wo kurimbuka. Bazabana na Yesu muri ubwo bwami bwe ubuziraherezo. Imana rero ni nziza kandi yaduteguriye ibyo byiza kugira ngo tuzabinezererwe iteka ryose. Biradukwiye rero kumenya no kwemera neza, kugira neza kw'Imana. Noneho rero dukwiye kugira n'ikindi kika cya kane nacyo kurebaho, ni abana b'ubugingo. Abo bana b'ubugingo ni ukuvuga nyine bariya tumaze kuvuga tutaragira ku gika cya kane cy'abantu bazaba bagize ubwo bwami. Abo bazitwa icyo gihe nabo ni abana b'ubugingo.
turebe noneho icyiciro cyitwa Abisiraheli. Bene Aburahamu nabo bazaba bafite role yihe, cyangwa bazaba bameze gute muri ubwo bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000? Abisiraheli nk'uko twabibonye muri Yesaya ibice 2 kugeza 4, iwabo i Yerusalemu mu gihugu cya Isiraheli nyirizina niho hazaba hari umurwa mukuru w'ubwami bwa Yesu Kristo bw'imyaka 1000. Ibyo ni ibintu bidashidikanwaho dushingiye ku byanditswe byera byo mu ijambo ry'Imana by'isezerano rya kera ndetse n'isezerano rishya. Ubwami buzaba bushinzwe, kapitali yabwo izaba ishinzwe i Yerusalemu mu Isiraheli. Zekariya ibice 8 umurongo wa 3 niho wasoma amagambo y'ibihamya biba biri kugenda bihamya ibyo tubabwira. None Abayisiraheli bazaba bajyanama b'amahanga, bazamamaza icyubahiro cya Mesiya umwami, kandi bazatumwa mu mahanga yose bahinduke abavuga butumwa bo kwamamaza ingoma ya Kristo. Ubwo butumwa buzaba bugamije kwimakaza iyo ngoma y'amahoro ya Kristo Yesu. Ibyo nanone tubibona mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 66 umurongo wa 18 kugeza 20. Reka tuhasome twumve icyo hatubwira. Yesaya ibice 66 umurongo wa 18 kugeza ku murongo wa 20. Aho rero hari amagambo y'Imana avuga ngo, kuko nzi imirimo yabo n'ibyo batekereza, igihe kigiye kuza nzateranya amahanga y'abavuga indimi zitari zimwe, bazaza babone ubwiza bwanjye, kandi nzabashyiraho ikimenyetso. Abarokotse nzabatuma mu mahanga, i Tarushishi n'i Puri n'i Ludi, mu bafozi b'imiheto n'i Tubali n'i Yavani, mu birwa biri kure, aho batarumva kwamamara kwanjye ntibabone n'icyubahiro cyanjye, maze bazabwiriza amahanga iby'icyubahiro cyanjye. Nuko bazazana bene wanyu bose bahetswe ku mafarashi no ku magare no mu ngobyi no ku nyumbu no mu zindi nyamaswa zihuta, baturutse mu mahanga yose, babazanyeho ituro ryo gutura Uwiteka i Yerusalemu ku musozi wanjye wera, ni ko Uwiteka avuga. Amen. Aya ni amagambo akomeye yerekana yuko muri ubu bwami bwa Kristo abarokotse bo mu Isiraheli ngo azabatuma mu isi yose. Ndagira ngo mbabwire akantu keza ahangaha. Ubwo Yesu yari ku musozi muremure, montagne de transfiguration, umusozi wo guhindurwa, transfigure ni ukuvuga ko yahinduye uburanga. Bibiliya irabitubwira ngo ishusho ye ihinduka ukundi. Hari ibintu bigeze kuri 3 tubona byabereye kuri uwo musozi. Yesu ubwe yarahinduwe, Mose na Eliya bamubonekeye barahindurwa. Bivuga yuko Yesu yari amaze iminsi 6 avuganye n'abigishwa, barababwira ngo hariho bamwe muri mwe bagiye kuzabona ishusho y'ubwami bw'Imana batarapfa. Iminsi 6 ishize azamukana na Petero na Yakobo na Yohana, abajyana mu mpinga y'uwo musozi. Ahageze ishusho ye ihinduka ukundi, bazamutse afite ishusho y'abayuda, nabo babona ari abayuda bose ari Abisirayeli, ariko bahageze ngo ishusho ye ihinduka ukundi. Uyu mubiri uhinduka nk'uwo mu bwami bw'Imana buzabaho ubwo Yesu azaba yahishuwe mu bwami bwe. Mose nawe asa na Yesu, Eliya nawe asa na Yesu, bose barabagirana. Ariko Petero na Yakobo na Yohana bagumana wa mubiri bazamukanye umusozi w'Ubuyuda. Ibyo bintu icyo bishaka kutwereka, Yesu yari agiye kubereka ishusho y'ubwami bw'Imana, ko azaba ari umwami nyirabwo. Abapfuye bazaba bazutse ko bazaba basa nawe, abo nibo bari bahagarariwe na Mose kuri uwo musozi. Abazaba bahinduwe bazaba bari mu bwami bw'Imana,
babonye Imana, bumvise impanda y'Imana batarapfa bakazamurwa, bari bahagarariwe na Eliya nawe wazamutse mu ijuru n'amaguru n'umubiri byose atagombye kunyura mu rupfu. Uwo rero ahagarariye umuzuko w'abakirisitu bazasangwa bakiri bazima bakajya gusanganira Yesu. Abo bazaba ari Yerusalemu hamwe na Yesu mu bwami bw'Imana. Ariko n'abahagarariwe na Mose we wanyuze mu rupfu, abonekera Yesu we na Eliya, bose bari kuganira ibigiye kubera i Yerusalemu. Haleluya. Noneho rero Petero na Yakobo na Yohana bo bagumana wa mubiri wabo. Bivuga ngo mu bwami bwo mu ijuru iyo mitwe yose uko ari 3 izaba ihari. Hazaba hari abera b'Imana bimanye na Kristo batanyuze mu rupfu, abazahindurwa nk'uko tubibwirwa n'Abatesalonike cyangwa na Pawulo mu Batesalonike. Hazaba hari abera b'Imana bagombye gupfa, barazuka mu muzuko w'abakirisitu, noneho nabo bazaba ari Yerusalemu. Hazaba hari abayuda batigeze bahindurwa, batigeze banapfa ngo bazuke, nabo Yesu azasanga bakiri bazima nk'uko twabivuze. Abo rero nibo ba Mose Petero na Yakobo na Yohana bazaba barepresenta cyangwa barepresentaga kuri uwo musozi. Abo nabo bari bahagarariye icyo gikundi cy'Abayisirayeli bazasangwa bakiri bazima. Aba rero nibo Bibiliya itubwiye bazakurwamo abamisiyoneri, bazamamaza inkuru nziza ngo yo kwamamara kw'icyubahiro cy'Imana muri Yerusalemu, bazamamaza iby'ingoma ya Kristo ku isi. Bazajya batumwa muri Afurika, bagatumwa mu Buraya, bagatumwa muri Aziya, bagatumwa mu majyepfo, bagatumwa mu majyaruguru y'isi, Amerika yose. Bibiliya yatubwiye ngo nzabatuma mu bafozi b'imiheto, mbatume mu bantu bahoze ari indwanyi, mbatume mu Barabu, mbatume hirya no hino, ngo maze bajye bagarukana icyubahiro cya rurema, bagarukane n'abantu bahetse ku nyumbu no ku nyamaswa zihuta. Ibyatere n'amamodoka n'indege Yohana byerekwa na Yesaya ibyo byari bitarabaho, ariko akabibona ngo mu ishusho y'inyamaswa zihetse abantu zihuta cyane. Ibyo rero muzabibona turi Yerusalemu, abantu bari kuva imihanda yose yo ku isi baza batugana baje kuramya umwami nyabami mu izina rya Yesu ahabwa icyubahiro. Aho rero ni mu Isiraheli nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Usibye yari akwasanye muri Yesaya 66 wakwandika ukaza no gusoma Zekariya 8 umurongo wa 22 n'uwa 23. Noneho rero amahanga yo ko tuvuze Abisiraheli, tukaba twavuze itorero, tukaba twavuze Yesu nyiraryo, amahanga yo muri ubwo bwami bwa Kristo azaba yifashe gute? Amahanga y'abami, abandi bantu, ntabwo Yesu azabuza ko abami bato abaperezida, amaguverinoma azaba gihari. None n'abaturage bayobowe n'abo bami basanzwe b'abategetsi bandi bazaba bahari, nubwo abantu azaba ari imbarwa, kubera ko intambara za Kristo n'intambara z'ibyago by'imperuka n'iraswa rya za rumenikiriyeri zizabohorwa icyo gihe, bizaba byatumye hasigara abantu imbarwa mu isi, n'inzara n'ibyorezo bizagendana n'icyo gihe gikurikira kuzamuka kw'itorero. Bizaba byateye icyuho gikomeye cy'abantu benshi cyane, ariko bake bazasigara bazororoka vuba, kubera yuko nta kizaba kibakenyura, nta ndwara z'ibyorezo zizaba zigihari, nta n'intambara, nta gutinyana kw'abantu. Amahoro ya Kristo azaba yaganje abari mu isi bose. Imana ihabwe icyubahiro. Bene data, mu nyumva aya ni amagambo y'ukuri kw'Imana yavuzwe n'itabasha kubeshya, kandi tutazabura kubona iherezo ryayo. Amahanga rero, abaturage bose bo mu isi bazaramya umwami nyabami. Yesaya 56 umurongo wa 6 n'uwa 7. Bazajya bajya i Yerusalemu, ku buryo buri gihugu kizajya cyohereza intumwa rimwe mu mwaka kujya gusenga no kuramya umwami nyabami w'icyubahiro. Ibyo byahanuwe n'abahanuzi b'Imana ko amahanga menshi azahaguruka. Twigeze tubisoma muri Yesaya 2 umurongo wa 2 n'uwa 4, akavuga ngo nimuze tuzamuke tujye Yerusalemu ku musozi w'Uwiteka, ku nzu y'Imana ya Yakobo, kugira ngo ituyobore inzira zayo abe arizo tugenderamo. Ni ukuvuga ko i Yerusalemu hazajya hava itegeko rikwira isi yose, itegeko nshinga riyobora isi rizajya rikorerwa i Yerusalemu, kandi amahanga aryubahirize, ndetse bajye bajyana amaturo, bajyana amakoro
bajya kuramya umwami w'abami, nibura rimwe mu mwaka buri gihugu cyose cyo ku isi gihagararirwe, cyangwa bigaragare ngo cyageze i Yerusalemu rimwe mu mwaka. Niba azajya avuga ati habanza abanyafurika, hazakurikireho abanyaburaya, hazakurikireho abo muri Aziya, hazakurikireho abanyamerika, hazakurikireho ibihugu bya Australia, hazakurikire, ibyo nabyo bizabaho ubwo tubihamirizwa n'ijambo ry'Imana. Nta mpamvu dufite yo kubihinyura no kubihakana, kuko byavuzwe kandi bigambirirwa n'itabasha kubeshya. Amahoro y'Imana abane namwe wese uteze amatwi yumva aya magambo. Noneho rero nuko amahanga azaba ameze, bazayoboka kujya i Yerusalemu nibura rimwe mu mwaka. Buri gihugu kigomba kuzaba cyaragaragaje yuko cyagiye kuramya umwami nyabami. Si n'ibyo gusa rero, nanone wabisoma muri Zekariya igice cya 14 umurongo wa 16 kugeza 18, n'ibice 8 umurongo wa 20 n'uwa 23. Reka dusomemo imirongo imwe kugira ngo n'ubundi twongere dufashe abatari gusoma Bibiliya cyangwa bari gukurikirana ijambo ry'Imana badafite Bibiliya hafi yabo, ariko buri wese ayishake mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kugeza ubwo azajya agenda yisomera aya mabanga matagatifu y'Imana. Ibyagezwe byayo yatugeneye nitwe bireba kugira ngo tubigenderemo. Zekariya igice cya 14, twumve ubuhamya bw'ayo magambo tuvuze hano mu ijambo ry'Imana. Dusome mu izina rya Yesu duhereye ku murongo wa 16. Haravuga ngo, maze uzarokoka mu mahanga yose yateraga i Yerusalemu wese azajya azamuka uko umwaka utashye, ajye gusenga umwami Uwiteka Nyiringabo, ajye no mu minsi mikuru y'ingando. Nuko umuntu wese utazazamuka ngo ajye Yerusalemu gusenga umwami Uwiteka Nyiringabo iwabo, gusenga umwami Uwiteka Nyiringabo iwabo ntihazagusha imvura. Amen. Aya ni amagambo Bibiliya itweretse ku byerekeranye n'ibihano bikarishye bishobora kuzafatirwa abantu batazajya bubahiriza iki cyemezo cyo kujya gusenga i Yerusalemu. Bazafatirwa ibihano bikomeye birimo no guhagarikirwa imvura mu gihugu cyabo, kuko batubahirije kujya i Yerusalemu. Bizaba ari itegeko rero ry'isi yose. Uyu ni umwifato w'amahanga nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Wabireba no muri icyo gitabo cya Zekariya ibice 8 umurongo wa 20 kugeza 23. Ibyo bizaba ari itegeko, kuko igihugu kitazabyubahiriza kizafatirwa n'ibindi bihano bitari mu ibi ngibi gusa byo kubura imvura. Noneho ukuntu niko umwifato w'abantu b'ibyiciro bitandukanye n'ibyo nababwiraga uko bazaba bateye, uko Bibiliya bitugaragariza bazaba bameze mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Noneho iherezo ry'icyo gihe mwagira muti mbese amaherezo y'ubwo bwami iyo myaka 1000 bizagenda bite? Twasomye yuko muri iyo myaka 1000 Satani azabohorwa igihe gito. Byahishuwe ibice 20 umurongo wa 3 wa 7 n'uwa 8. Azabohorwa rero kubera iki? Mu myaka 1000 Satani azaba aboshywe kugira ngo adahungabanya umutekano wo mu bwami bw'icyubahiro bwa Yesu Kristo. Muri iyo myaka amahanga azaba yaragize amahoro, ariko atanzwe n'ingoma kuri bamwe babona ko yari ingoma y'igitugu. Bapfuye kuyoboka, ariko bamwe batanyuzwe. Adamu barananiranye, y'abantu bose bari kuririmba bakoma amashyi ngo na amahoro, ngo nyakubahwa perezida wacu, banyakubahwa abayobozi bacu. Ntimukajye mugira ngo bose niko mu mitima biba birimo. Baririmba nyakubahwa mushumba, nyakubahwa, ariko abandi n'abandi bavuga ngo baba bari kuvuga ibindi. Na Yesu rero bazamuyoboka gutyo bati hasi nyine twarayobotse. Ariko noneho
ayo mahoro bazabona ko atanzwe n'ingoma, babona ko ari igitugu, nta demokarasi, nta matora, ntaki, arashyiraho abashatse mu bihugu bakabiyobora n'ibindi nk'ibyo. Bivuga ko hari abapfuye kuyoboka ariko batabyishimiye. Igihe rero kikaba kigeze ngo Satani nabohorwa akura abantu mu gihirahiro. Uwiteka agaragaza ukuri guhishwe mu mitima y'abantu, mu mutima wa buri wese. Yari guhita yohereza ababi mu gihano cy'iteka kuko azi cyane imitima yabo n'ibyo batekereza. Ariko bashinga urubanza rwo kwiyerurutsa bakagira bati, mbese mwami, twakuyobotse nk'abandi bose, none se uduhaniye iki? Kugira ngo rero Yesu amareho urwo rwitwazo, Satani azabohorwa, umwuka we wongera ukwire mu bantu nk'uko byari bimeze mbere y'imyaka 1000, maze muri iryo suzumwa bagaragaza ububi cyangwa ubwiza bwabo. Kuko Imana ntishaka kuzakorerwa n'imbata zigarujwe umuheto. Ntabwo Imana ishaka ko hari abantu bazayiyoboka nk'ingaruzwa muheto, cyangwa ngo babe mu ijuru ku bintu bimeze nko kuritomboza bagarujwe umuheto, cyangwa ngo igihe igira bijyana mu ijuru ku gahato. Ahubwo irashaka ababyihitiyemo. Amen. Ababyihitiyemo ubwabo nibishaka kubana nabo babikuye ku mutima, babyemera rwose, bahitemo kuyikunda cyangwa kuyanga. Satani rero ubwo azababohora, azoshya abantu kwivumbura ku bwami bw'Imana. Azashaka kubayobya no guteza amahanga kongera kurwanya Imana n'abera bayo. Abantu benshi rero bazamuyoboka. Yego Mana yanjye, Ibyahishuwe ibice 20:8. Biratangaje, biranababaje ko mu gihe gito Satani abohowe, abantu benshi bongeye kumuyoboka bo mu mpande enye z'isi, nyuma y'igihe cyiza kirambye bazaba bavuyemo cy'ingoma y'amahoro y'imyaka 1000. Ibyo bintu birababaje. Abantu kandi barananiranye, n'ubundi icyo gihe bazananirana. Ibyiza byose babonye ku ngoma ya Mesiya, biboneye mu bwami bwa Kirisitu, bizaba nkaho ntacyo byababwiye. Bazaba barororotse cyane, kuko nubwo mu gihe cy'ubwami bwa Yesu Kristo urupfu ruzaba rukiriho, timugire ngo ruzaba rwararangiye burundu, kuko twasomye ngo igikenya kizapfa kimaze imyaka 100. Ariko ntibibujije yuko nyine birumvikana ko urupfu ruzaba rukiriho mu ngoma y'imyaka 1000. Ariko urupfu rwaraciwe intege nuko Satani azaba yaraboshywe rwose. Gusa ntabwo Satani azigarurira imitima y'abantu bose. Hari abazaba baranyuzwe n'ingoma ya Mesiya, na byavuga butumwa Abayisiraheli bazakora rizaba rikwira amahanga yose, bagenda bamamaza ingoma ya Kristo n'amahoro yayo. Ibyo nabyo bizatuma hari abayoboka banyuzwe n'ayo mahoro. N'igihe Satani azaba bohowe, babigumemo rwose, babigumane, bavuge bati turamunambaho. Nikibitwereka kandi yuko ibyo mbabwiye ari ukuri, nuko nyuma y'ubwo bwami bw'imyaka 1000 no kubohorwa kwa Satani igihe gito, hazabaho urubanza rwa nyuma rwa kiremwa muntu. Niho abantu bose bazacirwa imanza, noneho haboneke abatsinda ndetse haboneke n'abatsindwa, nk'uko tubona mu Byahishuwe ibice 20:11 kugeza 14. Iyo rero bivuze ngo bahagarara imbere y'intebe y'imanza, bamwe baratsinda abandi baratsindwa, bihita bitwereka ko bose batazaba ingaruzwa muheto ya Satani, ko hazabamwo abakomeje kwikundira Yesu bakamukorera bataryarya, kandi abo bakazabana nawe no mu gihe cy'iteka ryose. Ayo ni amabanga matagatifu y'Imana. Dushonje duhishiwe bene data, iwacu ni mu ijuru.
kandi ndifuza ko twazabana na Kristo muri iyi myaka yose, guhera ejo bundi kuzamurwa ku muzuko wa mbere, guhera ejo bundi mu gupfa kwawe, urangije urugendo rwawe hano mu isi muri kagahe gato tuyimaramo. Aho niho bitangirira, biratangirira ku gusohoka kwawe mu mubiri, urabutangiye winjiye mu mperuka yawe. Ubundi amateka y'ibizakurikiraho bizajya bikurikirana n'uburyo uri kwitwara muri iyi minsi y'iki gihe cyiza Imana yaguhaye cyo gutekereza ku ijambo ryayo. Turashima Imana rero yaduhaye ijambo ryayo mu rurimi twumva neza. Turashima Imana yaduhaye Kristo Yesu akaducungura, akatuzanira agakiza, ari nako kazaduhesha kwinjira muri biriya bikari byose by'umwuka, tukabana na Yesu mu ijuru, kandi tukazabana nawe mu bwami bwe bw'imyaka 1000. Ariko kandi na nyuma yaho tukazabana no mu ijuru rishya n'isi nshya, ubwo hazaba habayeho iteka ryose, ari naho hazaba imperuka ya nyuma. Nk'uko mu kindi gihe Imana izaduha nabyo tuzabireba, ikiri ku ijuru rishya n'isi nshya n'uburyo abakiranutsi bazabibamwo banezerewe. Imana rero ihabwa icyubahiro ku bakurikiye iyi nyigisho mwese y'ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Nuko biteye, ntitwavuga ngo tubivuze mu magambo arambuye nubwo atari na makeya, ariko iby'Imana byo Pawulo yaravuze ngo duhanuraho agace, tubivugaho agace, ngo ariko igishyitse n'icyuzura nibwo tuzamenya rwose nk'uko twamenywe, nibwo tuzamenya ibyuzuye. Ariko ako gato Imana yaduhaye kumenyaho nikabagwe neza, kazabageze ku buzima bw'iteka, kandi buri muntu wese acunge izamu rye, kuko ntawe uzajyanwayo nuko ari mu kivunge cy'abandi. Buri wese azagenda bikurikiranye nuko yabanye n'Imana. Turi abanyamahanga twarakijijwe, Abisiraheli bakunda Yesu barakijijwe, noneho ibitureba twese nk'itorero rivuye muri abo bantu bahoze bafite amahara kubiri ni bimwe, kandi n'ibireba abari mu isi bose banze kumvira ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana nabyo ni bimwe. Ngaho ubuntu bw'Imana n'amahoro y'Imana nibibane na buri wese wo muri twe mu izina rya Yesu Kristo. Reka duce bugufi izi nyigisho tuzisoze dusenga isengesho ryo gusoza. Uwiteka Mana yaturemye, turagushimira ko wabanye natwe muri iri somo rirerire twari dufitanye na bene data na bashiki bacu abari hirya no hino bumvaga ijambo ryawe. Ndagusaba kugira ngo udutunganyirize kuzaba muri ubwo bwami, kandi ufashe buri wese wakiriye izi nyigisho Mwami, kugira ngo atunganye ubugingo bwe bigishoboka, nawe ndetse abigeze ku bandi Mwami, bitange umusaruro mwiza wo kunguka abo tuzabana muri ubu bwami utazabura kubaho byanze bikunze. Babarira n'abihannye ibyaha byabo batsinzwe n'urubanza, bakagira bati intango yo kugira ngo tuzabe muri buriya bwami nuko tuzaba twarakijijwe tukemera Yesu ko ari umwana w'Imana. Cinkoni zambo bababarire kugira ngo tuzabane nabo mu bwami bwo mu ijuru, mu izina ryiza rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Amen. Ndagira rero ngo abagira ibibazo mwazajya muduhamagara mubinyujije kuri telefoni igendanwa 0783594338. Ndasubiramo 0788589438. Abari mu bihugu byo hanze mubanza kode igizwe n'akamenyetso ko guteranya 25 mukuzuzaho iyo mibare, izo nomero mbabwiye. Ubundi ugasobanuza aho twanyuze twihuta kugira ngo tumenye niba bise bahagurukira kubaririza ibyabo narwo abijuru dukwiriye gukurikirana neza ibintu byacu. Ibyo numva ntazi tugafatanya kubisengera, ariko ibyo Umwami Imana yampaye kumenya nabyo nkabisangiza bene data. Ngaha amahoro y'Imana n'ubuntu bwayo nibukomeze bugwire muri mwebwe mwese none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Amen.